Ese umukristo yemerewe kuboneza urubyaro? Igisubizo gikeneye ubushishozi, kuko Bibiliya ntivuga mu buryo bweruye iti mubikore cyangwa ntimubikore. Niyo mpamvu abigisha benshi ba Bibiliya basubiza iki kibazo bifashishije amahame rusange y'ibyanditswe. Abigisha n'imiryango y'ivugabutumwa izwi nka gotquestions.org, John Piper muri Desiring God, John MacArthur muri Grace to You na The Gospel Coalition bose bahuriza ku ngingo imwe y'ingenzi: kuboneza urubyaro ubwabyo si icyaha igihe uburyo bukoreshwa budahabanye n'ubuzima kandi bugafatwa mu buryo bwubaha Imana. Ariko bose banashimangira ko ikibazo nyamukuru atari uburyo umuntu akoresha, ahubwo ari impamvu imusunikira kubikora. Ni nk'uko amafaranga ubwayo atari icyaha. Bibiliya ntiyigisha ko amafaranga ari mabi, ahubwo ivuga ko gukunda amafaranga ari umuzi w'ibibi byinshi. Somo rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Timoteyo igice cya 6 umurongo wa 10. Mu buryo nk'ubwo ikibazo si ijambo kuboneza urubyaro, ahubwo ni umutima ubikora. Ese uwo mwanzuro urafashwa n'urukundo, ubwenge no gushaka icyubahiro cy'Imana, cyangwa uterwa no kwikunda no kwanga inshingano? John Piper yigeze kuvuga ko abana ari umugisha ukomeye Imana iha umuryango, ariko ko abashakanye bafite inshingano yo gufata imyanzuro yabo basenga kandi bashaka ubushake bw'Imana. gotquestions.org nayo ishimangira ko Bibiliya itabuza kuboneza urubyaro, ariko ikibuza abakristo ko bagomba kubikora bafite umutimanama ukeye kandi bubaha ubuzima Imana yaremye. John MacArthur nawe agaragaza ko mu bintu Bibiliya itatanzeho itegeko risobanutse, abakristo bakwiye kuyoborwa n'ubwenge, isengesho n'umutimanama uciye bugufi imbere y'Imana. Ibi bitwigisha ko hari ibibazo Bibiliya idasubiza mu ijambo rimwe, ahubwo igatanga amahame adufasha gufata imyanzuro. Niyo mpamvu atari byiza gucira urubanza umukristo kubera icyemezo yafashe, igihe cyose cyubahiriza amahame ya Bibiliya kandi kidahungabanya ubuzima cyangwa ukwizera. Intego yawe ni iyihe? Iyo Bibiliya irebye icyemezo cy'umuntu, akenshi ibanza kureba umutima we mbere yo kureba igikorwa yakoze. Niyo mpamvu ikibazo gikomeye atari ese uraboneza urubyaro, ahubwo ni kubera icyo ubikora. Hari abantu bashobora gufata uwo mwanzuro kubera impamvu zitari nziza. Urugero, umuntu ashobora kuvuga ati sinshaka abana kuko bangora, undi akavuga ati sinshaka kugira umuntu uzansaba amafaranga cyangwa umwanya. Bene ayo magambo ashobora kugaragaza umutima wuzuye kwikunda cyangwa kwanga inshingano Imana yahaye umuryango. Niba icyemezo gishingiye ku kwanga impano y'abana cyangwa kuguhunga inshingano z'ububyeyi, umukristo akwiye kwisuzuma neza imbere y'Imana. Ariko hari n'impamvu zishobora kuba zifite ishingiro. Hari abashakanye bashobora kuvuga bati turashaka kubanza kwitegura neza mbere yo kwakira umwana. Hari igihe umugore ashobora kuba afite ikibazo cy'ubuzima ku buryo abaganga bamugiriye inama yo kubanza gutegereza. Hari n'abashobora kuba bafite ubushobozi buke cyane, bakifuza kubanza gushimangira ubukungu bwabo kugira ngo bazabone uko barera abana neza. Bene ibyo bibazo ntibigaragaza kwanga abana, ahubwo bishobora kugaragaza ubuyobozi bwiza n'inshingano. Tekereza ku muntu ushaka kubaka inzu. Ntabwo ahita azamura inkuta atabanje kureba niba afite ibikoresho bihagije, ubutaka bukomeye n'ubushobozi bwo kuyuzuza. Si uko yanga inzu, ahubwo aba ashaka kuyubaka neza. Ni nako bimeze ku muryango. Hari igihe gutegereza mbere yo kubyara bishobora kuba uburyo bwo kwitegura neza kugira ngo abana bazavuke bakurire mu rukundo, mu mutekano no mu bushobozi bwo kubitaho. Yesu ubwe yigishije ihame ryo kubanza kubara ikiguzi mbere yo gutangira umurimo. Muri Luka 14:28 yaravuze ati ninde muri mwe ushaka kubaka inzu y'amatafari ndende utabanza kwicara akabara umubare w'impiya zayubaka ngo amenye yuko afite izikwiriye kuyuzuza. Nubwo yavugaga ku kuba umwigishwa, iri hame ritwigisha agaciro ko gufata imyanzuro twitonze, dufite ubushishozi kandi dushaka ubushake bw'Imana. Bityo rero umukristo akwiriye kwibaza ibibazo nk'ibi mbere yo gufata icyemezo. Ese ndimo kubikora kubera urukundo cyangwa kubera ubwoba? Ese ndimo gushaka icyubahiro cy'Imana cyangwa korohereza ubuzima bwanjye gusa? Ese njye n'uwo twashakanye twabiganiriyeho kandi twabisengeye? Iyo ibyo bibazo bisubijwe mu mucyo w'ijambo ry'Imana, nibwo icyemezo gifatwa kiba gifite amahoro n'ubwenge. Icyo Bibiliya idushishikariza ni uko imyanzuro yacu yose, harimo n'irebana no kuboneza urubyaro, ikwiye gufatwa mu kwizera, mu rukundo no mu gushaka guhimbaza Imana. Nk'uko mu rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorinto igice cya 10 umurongo wa 31 havuga ngo namwe iyo murya cyangwa munywa cyangwa mukora ikindi kintu cyose, mujye mukorera byose guhimbaza Imana. Ese uburyo bwose bwo kuboneza urubyaro buremewe? Iki ni kimwe mu bice abantu benshi batandukanyaho ibitekerezo. Hari abavuga bati kuboneza urubyaro kose ni ukuboneza urubyaro nyine. Nyamara iyo urebye neza usanga uburyo bwose budakora kimwe, kandi niyo mpamvu abakristo benshi bavuga ko hagomba kubaho ubushishozi mbere yo gufata umwanzuro. Mbere na mbere hari uburyo bugamije kubuza gusama mbere y'uko habaho ubuzima bushya. Ubu buryo bukora mbere y'uko intangangabo n'intangangore bihura.
abahanga benshi b'ivugabutumwa barimo gotquestions.org, John MacArthur, The Gospel Coalition na Focus on the Family bavuga ko umukristo ashobora kubusuzuma mu mucyo w'ijambo ry'Imana igihe bukoreshwa ku mpamvu nziza butabangamiye ubuzima bw'umuntu. Ariko hari n'ubundi buryo butera impaka cyane. Hari uburyo bumwe na bumwe bushobora gukora nyuma y'uko gusama kwabayeho, bitewe n'uburyo bukora n'igihe bukoreshwa. Aha niho abakristo benshi bavuga ko hagomba kwitonderwa cyane. Impamvu ni uko Bibiliya yigisha ko ubuzima bw'umuntu bufite agaciro kuva ku ntangiriro yabwo. Nubwo hari impaka z'ubuvuzi ku buryo bumwe na bumwe, umukristo akwiriye kubanza gusobanukirwa neza uko ubwo buryo runaka bukora, akagisha inama abaganga babifitiye ubumenyi, kandi akabihuza n'umutimanama we uyobowe n'ijambo ry'Imana. Bibiliya yerekana inshuro nyinshi ko Imana izi umuntu akiri mu nda ya nyina. Muri Zaburi 139 umurongo wa 13 kugeza kwa 14, Dawidi aravuga ati: "Kuko ari wowe waremye ingingo zanjye, wanteranirije mu nda ya mama. Ndagushimira yuko naremwe mu buryo buteye ubwoba butangaza. Imirimo wakoze ni ibitangaza, ibyo umutima wanjye ubizi neza. Igikanka cyanjye ntiwagihishwe ubwo naremerwaga mu rwihisho, ubwo naremesherezwaga ubwenge mu byo hasi y'isi. Nkiri urusoro, amaso yawe yarandebaga, mu gitabo cyawe handitswemo iminsi yanjye yose, yategetswe itarabaho n'umwe." Na Yeremiya igice cya 1 umurongo wa 5, Imana ibwira Yeremiya iti: "Nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko, kandi nakwejeje utaravuka, ngushyiriraho kuba umuhanuzi uhanurira amahanga." Iyi mirongo niyo ituma abakristo benshi bafata ubuzima bw'umwana uri mu nda nk'ufite agaciro gakomeye imbere y'Imana. Tekereza nk'umuntu utera igiti. Hari itandukaniro hagati yo kudatera imbuto no gutema igiti cyamaze kumera. Kudatera imbuto ntibingana no kurimbura igiti gisanzwe. Ni nako bimeze muri iri somo. Hari itandukaniro hagati yo gufata icyemezo cyo gutegereza gusama n'igikorwa gishobora guhungabanya ubuzima bwatangiye. Niyo mpamvu abahanga benshi ba Bibiliya badatanga igisubizo kimwe ku buryo bwose bwo kuboneza urubyaro, ahubwo bavuga ko umukristo akwiriye kwibaza ibibazo nk'ibi: ese ubu buryo bukora gute? Ese bwubaha ubuzima Imana yaremye? Ese icyemezo ndagifata nkiri mu isengesho no mu kuri? Iyo ibyo bibazo bisubijwe neza, umuntu ashobora gufata umwanzuro afite amahoro imbere y'Imana. Ese guhagarika inda ni kimwe no kuboneza urubyaro? Iki ni ikindi kibazo gikunze guteza urujijo. Hari abantu bumva ko kuboneza urubyaro no gukuramo inda, abortion, ari ibintu bimwe, ariko mu by'ukuri si kimwe. No mu buvuzi ibi bifatwa nk'ibintu bibiri bitandukanye, kandi nako abahanga benshi b'ivugabutumwa bisobanura. Kuboneza urubyaro, family planning, ni uburyo bugamije gutegura igihe umuryango uzakira umwana cyangwa kugabanya amahirwe yo gusama bitewe n'uburyo bwakoreshejwe. Mu gihe guhagarika inda, abortion, bivuga gukuramo umwana wamaze gusamwa kandi ubuzima bwe bwaratangiye. Iryo ni ryo tandukaniro rikomeye. Niyo mpamvu gotquestions.org, John Piper, The Gospel Coalition, John MacArthur n'abandi bigisha ba Bibiliya bavuga ko ikibazo cyo gukuramo inda kigomba gusuzumwa ukwacyo. Bashingira ku nyigisho za Bibiliya zerekana ko Imana iha agaciro ubuzima bw'umuntu kuva ku ntangiriro yabwo. Kubw'iyo mpamvu amatorero menshi y'ivugabutumwa afata gukuramo inda nk'ikibazo gikomeye cy'imyitwarire ya Gikristo, kuko gifitanye isano no gukuraho ubuzima bw'umwana wamaze gusama. Reka tubigereranye n'ubuhinzi. Hari itandukaniro hagati yo guhitamo kudatera imbuto muri uyu mwaka no kurandura igihingwa cyamaze kumera. Ibyo ni ibikorwa bibiri bitandukanye rwose. Ni nako bimeze kuboneza urubyaro no guhagarika inda. Kubivanga bishobora gutuma abantu bafata imyanzuro ishingiye ku makuru atuzuye. Ibi ntibisobanura ko buri buryo bwose bwo kuboneza urubyaro bwemerwa cyangwa ko buri buryo bwose butemerwa. Ahubwo bisobanura ko umukristo akwiriye kubanza gusobanukirwa neza icyo uburyo runaka bukora, hanyuma akabufata mu mucyo w'ijambo ry'Imana, inama z'abahanga n'umutimanama uyobowe n'Umwuka Wera. Isomo rikomeye ni iri: Bibiliya iduhamagarira kubaha ubuzima no gukoresha ubwenge mu byemezo byose dufata. Niyo mpamvu mbere yo gufata icyemezo icyo ari cyo cyose kijyanye no kuboneza urubyaro, ari byiza kubanza gusenga, kwiga ijambo ry'Imana no kugisha inama abantu babifitiye ubumenyi, aho gufata umwanzuro ushingiye ku bihuha cyangwa ku gitutu cy'abandi. Mbese ni ayahe mahame umukristo yakurikiza mu kuboneza urubyaro? Nyuma yo kureba icyo Bibiliya ivuga, ibisobanuro by'abahanga ndetse n'uko amatorero atandukanye abyumva, ikibazo gikomeye gisigaye si ese kuboneza urubyaro biremewe? Ahubwo ni gute umukristo yafata iki cyemezo mu buryo bushimisha Imana? Kuko hari ibyemezo Bibiliya idatangira amabwiriza arambuye, ahubwo igatanga amahame yo kubiyobora. Niyo mpamvu umukristo adakwiye gufata icyemezo kubera igitutu cy'abantu,
ubwoba cyangwa amarangamutima, ahubwo akagifata nyuma yo gushaka ubushake bw'Imana. Ikibazo cya mbere abashakanye bakwiye kwibaza ni iki: ese iki cyemezo kirahesha Imana icyubahiro? Nk'uko Pawulo yanditse ngo icyo muzakora cyose mugikore guhimbaza Imana. Niba icyemezo gifashwe kigamije korohereza ubuzima bwabo batitaye ku bushake bw'Imana, bagomba kongera kugitekerezaho. Ariko niba bagifashe basenga kandi bashaka gukora ibinezeza Imana, baba bari mu nzira nziza. Ikindi kibazo ni iki: ese twayifashe twembi? Ubukwe si urugendo rw'umuntu umwe, ni isezerano hagati y'umugabo n'umugore. Pawulo yigisha ko umugabo n'umugore bakwiye kubahana no gufatanya mu byemezo bibareba. Mu rwandiko rwa mbere yandikiye Abakorinto n'igice cya 7. Niba umwe afata icyemezo wenyine atabiganiriye n'undi, bishobora guteza amakimbirane no kwangiza ubumwe bw'urugo. Icyemezo nk'iki gikwiye gufatwa mu biganiro, mu bwubahane no mu rukundo. Abashakanye bakwiye no kwibaza bati: ese turimo kubikora kubera urukundo cyangwa kubera ubwoba? Hari abantu batinya kubyara kubera ubukungu, abandi kubera ibyo babona ku bandi, abandi kubera ko badashaka guhindura imibereho yabo. Ariko hari n'abafata uwo mwanzuro kugira ngo babanze bita ku mwana bafite, cyangwa kubera inama z'abaganga zigamije kurinda ubuzima bw'umubyeyi cyangwa bw'umwana. Nubwo ibisubizo bishobora gusa, umutima ubiri inyuma ushobora gutandukana cyane. Imana ireba impamvu mbere yo kureba igikorwa. Hari n'ikindi kibazo gikomeye: ese twabisengeye? Yakobo 1:5 hatubwira gusaba Imana ubwenge. Kuboneza urubyaro si icyemezo gishingiye gusa ku mibare cyangwa ku nama z'abaganga. Icyemezo gishobora kugira ingaruka ku buzima bw'umuryango imyaka myinshi. Niyo mpamvu gikwiye guherekezwa n'isengesho, kwiga ijambo ry'Imana no gushaka inama z'abantu bafite ubwenge. Icyanyuma ariko gikomeye kurusha ibindi ni ukwibaza uti: ese ntituri kwikunda? Hari igihe umuntu ashobora kwanga abana kubera ko ashaka gukomeza kubaho nta nshingano, cyangwa gukoresha umutungo we kuri we wenyine. Bene uwo mutima ntuhuza n'urukundo rwa Gikristo. Ariko hari n'igihe umuntu ashobora gutegereza kubyara kugira ngo yite ku buzima bw'umuryango cyangwa arere neza ab'Imana yamaze kumuha. Aha ho si ukwikunda, ahubwo ni ugushaka kuyobora neza inshingano Imana yamuhaye. Niyo mpamvu aho kwibaza gusa niba kuboneza urubyaro ari icyaha cyangwa atari cyo, Umukristo akwiye kubanza kwisuzuma imbere y'Imana. Ikibazo nyamukuru kiba si icyemezo ubwacyo, ahubwo ni umutima ugifata. Nyuma yo gusuzuma ijambo ry'Imana, amateka n'ibitekerezo by'abahanga ba Bibiliya, hari ukuri kumwe kugaragara neza. Bibiliya ntitanga itegeko ribuza cyangwa ritegeka kuboneza urubyaro, ahubwo iduha amahame yo gufata imyanzuro irangwa n'ubwenge, urukundo no kubaha Imana. Abana ni impano ikomeye iva ku Mana, nk'uko Zaburi 127 ivuga neza uko abana ari umugisha utangwa n'Imana. Niyo mpamvu Umukristo atagomba gufata abana nk'umutwaro cyangwa nk'ikintu kibangamira ubuzima bwe. Ariko kandi Bibiliya inigisha ko umuntu akwiye kuba umunyabwenge, akita ku bo mu rugo rwe kandi akayobora neza inshingano Imana yamuhaye. Ibyo bisaba gusenga, gutekereza no gufata imyanzuro ifite ishingiro. Ikindi Bibiliya ishimangira ni uko ubuzima bw'umuntu ari ubwera. Niyo mpamvu Abakristo benshi bitondera cyane uburyo ubwo ari bwo bwose bushobora guhungabanya ubuzima bw'umwana wamaze gusama. Mu gihe kimwe, Bibiliya ishishikariza umugabo n'umugore kubaka ubukwe bushingiye ku rukundo, ku bwumvikane no ku kubahana. Ibyemezo birebana n'umuryango ntibikwiye gufatwa mu makimbirane cyangwa mu gitutu, ahubwo bikwiye gufatwa mu mahoro no mu gushaka ubushake bw'Imana. Abahanga nka GotQuestions.org, John Piper, John MacArthur na The Gospel Coalition bahuriza ku ihame rimwe: ikibazo nyamukuru si ukuboneza urubyaro ubwabyo, ikibazo ni impamvu n'uburyo icyo cyemezo gifashwemo. Ese kirangwa no kwizera? Ese kirangwa n'urukundo? Ese kirangwa no kubaha Imana? Ibyo ni byo Umukristo akwiye kubanza kwisuzumaho. Reka dusoze twibuka ko hari ibintu byinshi abantu batonganyeho imyaka myinshi, nyamara Bibiliya ikadusaba mbere na mbere kugira umutima ukunda Imana. Kuboneza urubyaro ni icyemezo gikomeye, ariko ntigikwiye gufatwa kubera ubwoba, igitutu cy'abaturage cyangwa imigenzo. Gikwiye gufatwa nyuma yo gusenga, kuganira nk'abashakanye no gushaka ubwenge buva ku Mana. Dore isomo rikomeye: ikibazo si ukuboneza urubyaro gusa, ikibazo ni umutima n'impamvu zibitera. Niba icyemezo cyawe kigamije kubaha Imana, kurinda ubuzima, gukomeza urukundo rw'abashakanye no kuyobora neza inshingano Imana yaguhaye, uba ugenda mu mahame Bibiliya twigisha. Ikibazo ngusigiye ni iki: ese icyemezo cyo kuboneza urubyaro uragifata kubera ubwoba, kwikunda, igitutu cy'abandi, cyangwa nyuma yo gushaka ubushake bw'Imana mu isengesho no mu ijambo ryayo? Sangiza abandi.
Ngendaharinda Intwari Charles. Shalom.